ndetse aho kubaho abenshi bakuze nka Gitefano ese usanzwe uri ingaragu reka njyewe rwose mfite umugore umwe n'abana batanu umaze igihe kingana gite ushatse nashatse muri 97 ubwo nawe no kubura undi myaka mbere y'uko mushakana kuko rero abakobwa bangahe nakundanye n'abakobwa batatu hari uwo tuvugana ubu oya ugamije usohokana n'umukobwa byagenze twaraganiriye gusa gusangira fanta turataha wari ufite imyaka ingahe nari mfite imyaka 20 nini abari ikintu inshuti zawe zikunda kukunenga icyo nuvuga bose banenze ikintu nicyo uvuga ku buzima bwawe yakwitwa ngo iki aho yakwitwa iki yose ni wowe mwanditsi wakwifuza ko yandika uyu mwana Serafina mwiriye kuza wahaniwe cyane ubwo wari ukiri umwana ahaniwe cyane kuzerera wifuzaga kuzaba iki ubwo wari ukiri muto uzaba umuganga yahindutse ugeze hehe nize amashuri ya tekinike numva nibyo binyoroheye ibindi bisezeranye ujya ubyicuza oya ubwana bwawe ni iki wakoze n'ubu wibuka bikagusetsa ikintu nakoze n'ubu nibuka nuko papa yigeze kumbwira kujya gushaka igisura mara umunsi wose nta kibuza ntanabimubitira maze gukubitwa n'urunyanda gishaka ntakibona bikiri muto wakundaga kurya iki avoka ubu byarahindutse ndazikunda ariko zicyane ukurikije inzira waciyemo nibyo wagiye uhura nabyo niyihe nama wagira Gitefano w'imyaka 25 icyo namubwira ni ukugerageza ibintu byose ntakiwe hari igihe ukora ibintu bigakunda ibindi ntibikunde ukumva ucitse intege icyo namubwira ntacike intege ni cyo kintu kidasanzwe cyakubayeho mu mwuga wo gukina ikinamico ni uko ngitangira gukina ikinamico kubera ko twabaga mu bafurere nta mukobwa wari wemerewe kujyamo ngenda kinagaruriza abakobwa n'abagore twumvishe ho gato nka Gitefano mu ijwi ry'umukobwa ariko nararushye rwose abagore bose nk'ubu urabona ndabyara ejo bundi nkongera nka twite ndanayimarana amezi 9 gusa murumva atari umuhoho kuko mwababyeyi imwe ubwo wabikoze nk'igihe kingana gute umwaka umwe ninde mukinnyi w'ikinamico ugusetsa kurusha abandi uzi ko babaye benshi ari wa munanyi nongeye ngo kurusha abandi ni wowe noneho w'umuhanga w'ibihe byose kuri wowe ari mu bari bona batakiriho w'umuhanga w'ibihe byose kuko turi niwe mukinnyi w'ikinamico nzi w'ibihe byose ni benshi nanone niba ari umuntu ukeneye ko nawe yabasase uri koko niyihe mpano uherutse gutanga impano akadose akaje n'ururabo nahaye umugore wanjye kuri aniveriseri ariko ni hambere hashize nk'igihe kingana gute hashize imyaka 3 hari ibara ukunda by'umwihariko kubera iki ukunda ubururu sinzi impamvu byanjemo ariko nkunda ubururu rwose hari umuntu wigeze kukwanga cyangwa kugukunda agendeye ku byo wakinnye mu ikinamico cyane abakunda bo ni benshi ariko abunzi bigeze kukunyaga ni igihe nawe nakinnye rero yo kwanga kujyana Nyiramariza kwa muganga kagiye cyo gushyingura Inyamirambo mugenzi wanjye yapfushije umuntu abagore b'Inyamirambo bamureba uruziga rwose bashaka kumuhita igicucu utajyana umugore kwa muganga nuko ntabwo bumvishe ko ari gukora umukino nuko ndabacika ndiruka umwana w'imyaka 5 akubajije aho abana baturuka bamusubiza ngo iki umwana w'imyaka 5 aya namubwira ko babavana kwa muganga gusa uramutse ubuze ibitotsi mu ijoro wabigenza gute njye mbibura rwose gufungura ka radiyo nkashakisha radiyo yabivuga amakuru n'indirimbo n'igihe ngo ndebe ibitotsi byaza uramutse ugize ikibazo gikomeye ninde muntu wakwitabaza mbere y'abandi umugore wanjye hari icyo abana bawe bigeze kukunenga bakakwishyuza avuga ngo papa ibi ntebe n'ibi yewe ntacyo barambwira niba babibona rero bakicecekera simbizi ni ikihe gihano gikomeye wahaye umwana wawe ntamukubise tubwire ibintu 3 ubu udashobora kwiruta akoze gusenga kuganira ikindi se ni imirimo isanzwe
mwitire mu cyose wafasha amajwi ninde mukinyi wumvise aberewe cyangwa se ashoboye kugira amahane mu bagabo buriya mukesha batware gukeneye amahane cyangwa arisaba mu badamu witwa ukinaga domina murunana uriya nawe rwose amahane yenda cyangwa ninde se ashoboye gutereta gukina ibintu by'urukundo mu bakinnyi bose atari muri abo mu bakinnyi bose wafashe amajwi ni nde mu mujyi ubona yinjiramo neza mu bintu by'urukundo uriya ivariste uriya arabishobora cyane Bagirayezu hano ndabona ni Rwema Jean de la Croix ukinara ishyaka rwose rero mu rukundo bajya ni ikihe gice cy'umubiri wawe gikora akazi kenshi iyo ubabaye uriherera cyangwa ujya hari abantu benshi nanjye hari abantu benshi tukaganira ku bindi bintu bidahura n'icyandakaje niyo ndwara ikomeye wigeze kurwara malariya wakoze imaniye neza guhiki amagata ngire ijambo rya madamu ukunda shiri ngire ibintu bitatu madamu wawe ubona arusha abandi twese iyo asetse aseka neza agakora imirimo neza buriya rero niyo agenda nabyitegereza ibyo wabibonye nonaha cyangwa wabibonye mbere y'uko uyu na kera nkimurambagiza narabibonaga wowe ubona iki gituma yaraguhisemo mu bandi ubwira ibintu bitatu ubona urusha abandi cyangwa se wenda yakubwiye kuganira hanyuma gukora akazi nshinzwe ku buryo urugo rudahomba gusa ikindi namenya mu nzira buranamwikira gufatira neza abantu muri mwembi n'indi abana batinya kongewe wambona gake cyane wasanga yenda bananinya sindizi ariko iyo tuganira mbona banyisanzuraho rwose hanyuma uramutse ufite ubushobozi bwo kuba wamenya icyo buri muntu wese atekereza ariko ukaba ugomba guhitamo umwe wahitamo undi bose mu bantu bose bahari abantu bose uzi baba ari umwahuye nawe umutahuye ukavuga uti uyu muntu uramutse amenya ukuntu atekereza iki kibazo kiragoye rwose kuko abantu bose bumva namenya icyo batekereza ariko ntibyashoboka rero ugomba guhitamo reka nigere mu bahanzi wamukunda Seraphine natekereza mu bantu mwakinanye ikinamico n'uwe wakorohereje uvuga uti uyu muntu iyo twakinanye ikinamico biranyorohera benshi biranyoroshye ariko buriya sekaganda aranyoroshye cyane hanyuma mu gusoza noneho rero ni ikizamini tugiye kuguha ujya wumva umuziki ndawumva cyane turirimbire indirimbo imwe ushaka y'abahanzi b'ubu atari aba kera imwe uri buhite ngushaka ntazi kuririmba buri gihe mu gace kacu ka tiktok dusoreza kuri challenge ubwo turaririmbira indirimbo imwe y'umuhanzi w'ubu iyo uri buze kuyihitiramo ntazumvaze kanyira ariko kuzifata mu ndi ziririmbe birangora ikizamini kiragutsinze ikizamini ubonye zeru koko oya gerageza agace gato rwose amasegonda nk'atanu uko waje mu mutima wanjye niya King James yitwa igitekerezo urakoze cyane igitekerezo urakoze nawe